Urukiko rukomeze. Ivan, muvandi, ha iriya bitch ndayica we, igicu muvandimwe, iriya bitch ndayica. Ngira ngo nk'uko mubibona, wa mugore, uyu mugore yari umugore w'ishitani ukomeye cyane uhambaye. Yamaze kubona ko ibintu n'ubundi, ibyo bintu n'ubundi bikaze, ibintu bitoroshye, ibintu bikomeye cyane. Arangije bamwoherezaho igisambo gikuru cyangwa se ikindi cyihebe gikuru gikomeye muri bino byihebe. Umugore akigifata ahita agikeregeta izosi, nta mikino, kandi agikeregeta izosi imbere y'ibindi byihebe aho byari bihagaze. Ikihebe gikuru kirababara cyane kuko bari bamaze kukicira murumuna wacyo. Kino kihebe gifite birumuna byacyo bibiri, icyo bari baje gufata ndetse n'iki ngiki bamaze kukicira mu maso. Ikihebe kirarakara cyane, kirababara bihambaye. Bino ni ibintu byari biteye ubwoba kubona uyu mugore arimo ahigwa, yarangiza n'urundi rwihebe rwari. Iyi filimi iteye ubwoba, irakomeye cyane mu bintu byose mutari muzi. Iyi filimi ni iya mbere. Uramutse uyishaka, uramutse ushaka amazina yayo, watwandikira muri comment ukatubwira ngo iyi filimi yitwa ngo iki, nayo ijye kuyireba ko mbona nyishaka. Uyu mugore rero yitwa Jessica, ntiyari yoroheye habe na mba ibindi byihebe, ntabwo yari abyoroheye habe na gato. Yamaze kubona ko nta yandi mahitamo, atangira kujya yirwanirira, ariko mu mirwano yashakaga uburyo ki yatabara Daniyeli bafashe. Nubwo bitari byoroshye, nubwo bitari kumworohera, ariko yiyumvishaga yuko uriya mugabo bita Daniyeli ari buze kumutabara akamukura hariya. Indi andi makipe yose bari bazanye yari yarangiye, ibintu byose bari bazanye byose byari byarangiye, hari hasigaye Daniyeli n'uyu mugore ndetse n'ibyihebe. Uyu mugore rero bashaka yuko nawe bamufata bakamwicana hamwe na Daniyeli bikarangira. Si ibyo, ko uyu mugore atari yoroshye, byaragiye yivuganye ikindi cyihebe. Reka dukunda.